Mushaka nimushatse afite discipline, ukumva? None wowe utangiye kunshingana ihembe. Ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera, wa pumbafu we, koshode, akantu kagiye kwigira akaraya maraya pumbafu bebe. Nzongera. Njyewe rero muzehe bakora, ntabwo njya nkunda abantu banyurira, ukumva? Ukumva neza? Uyu mukobwa rero, uyu mukobwa uko umubona gutya, ntabwo nakwigishije wowe. Wamwigisha. None se kubera iki nakwigishije ukaba nta bwenge ufite no nakujyana no ku musarani? Muzehe wande wa so wa nyoko niko kumanyuko. Sasa rero kudakubita imbwa misega niko bajya bavuga, ukumva? Wowe mbwira ukuntu njyewe nigisha umukobwa, nimara kumwigisha baze kumuhagarika mu miferege, sibyo? Muri za ruhurure, mu mihere, mbwira wowe uraho guhagarara muri zino caniveau yigo. Oya. Gusa kuburyo cyangwa banciye inyuma sinabimenya, niko nyoko yakubyaye mu kigunda. Oya. None se ubu waba uri intanga zanjye, njyewe naba natanze amasoro ameze gutya? Ntabwo nzongera. Uri la tête vide. Imbabazi, papa, ntabwo nzongera. Gute? Ah, ntabwo. Imbabazi, imbabazi? La, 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 ndakwica uno munsi, ndakumanika ku rutaro, zunguza uwo mwoyo uzamuka gusa. Uko byatangiye. Chérie, nari ngukumbuye. Nanjye nawe ngukumbuye, chérie. Umeze ute se? Meze neza. Chérie, gabanya kunyanga. Ntabwo ari ukukwanga pe. Warabuze cyane, warabuze cyane. Ntabwo nabuze ni ukuri. Urabona nyine mu rugo biba ari ikibazo, kugira ngo ubone umwanya nyine wo kuva mu rugo ni ikibazo cyane. Ese chérie, tuzaguma gutya koko? Bizarangira bite? Nyine ni ukujya wihangana, wihangana papa. Urabona amahane agira koko ko nta muco ahera. Ntabwo ubishyiramo imbaraga ariko nawe. Ushyiramo imbaraga cyane. Ngerageza. Chérie, ibintu byose ni buke buke. Basi uzagerageze mu bushobozi bwawe uko uzabigenza kose, ntabwo nkuzi, ariko unshakira umwanya. Nta kibazo, chérie wanjye, nta kibazo, nzareba nawe kuko nawe yankundiye, ariko Kuri njyewe mba nkabona umwanya. Kuri njyewe mba numva kugera mu rugo byaba byiza, byanshimisha kurenza. Chérie, tuzajya duhurira ku muhanda gusa. Numva ni ikibazo, ariko nanjye si njyewe, ni ababyeyi. Urabona nyine papa arankanira cyane, noneho ko ari umwana w'umukobwa, nawe arabyumva, ashaka ko mba umwari. Gusa nanjye mu kazi ntabwo mba norohewe, ariko igihe nzajya mbona umwanya nzajya nkwitaho nk'uko bikwiye. Nta kibazo, chérie wanjye, nta kibazo pe. Ariko nawe werekane uruhare rwawe. Nta kibazo. Sibyo? Mm. Ariko chérie, ka kantu ntabwo wigeze ukangurira. Kaka gift? Yego, kagufi. Humura, biri mu nzira. Nta Biri mu kibazo. Chérie, urimo kugenda uba mwiza. Cyane se? Oya, nawe ntukabeshye. Sinzi, no kugaburira ababyeyi. Ababyeyi bari kunyitaho. Ufashwe neza, ufashwe neza. Cyane. Nushyiraho urukundo rwanjye rero, ukumva ko turi kumwe, byasa neza kurushaho. Bizarenzaho cyane. Cyane rwose. Urimo kuba mwiza cyane. Yes, yakoze. Yego. Ubundi chérie, ndacyakwitaho. Cyane. Ndi kumwe nawe, ugomba kubifeelinga, ugafeelinga urukundo. Kaka gift nakwemereye ntabwo twaruzaniye ngo mbwira akandi. Gift sinshaka kumenya. Wumva wifuza iki? Mbwira akantu wifuza keza. Nshaka kugurira telefone. Ubuhe bwoko? La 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 la. Cyangwa uzaba La la la. iPhone. La. Icyo nzakora, icyo nzakora rwose. Oya, ntabwo. Ntarwanya ku kibazo ikiraro. Turi abantu bakuru reka, turi abantu bakuru. Komera, wiriwe, amakuru ki se? Ni beza. Kete, none se ahangaha niho usigaza gutora amatike? Oya. Eh? Oya. Niko shaka, ni wowe wirirwana umukobwa wanjye mu bigunda, uri kumuhereza inkiko z'inyuma? Oya. Ariko ndakazica amabwiriza uko mumfashe iyi mburuburu y'umurizo mubi. Uwo murizo niwo uzunguza mu mukobwa w'ikizungerezi nk'uyu nguyu watanze inkwano. Musaza wawe tubabariye. Eh? Uranika iyo mikaka imeze nk'amasuka ahinga mu nkuka wowe. Musaza wawe tubabariye. Uri kureba ino nzobe, uri kuyibona? Nayibonye. Urukara rwawe rumeze nk'urwabishingwe, warangiza ugateka umukobwa umeze nk'uyu ukamuhagarika mu kigunda. Batubabariye. Uyu muco ubundi bakorereye muri bote. Yewe buriya reba ukuntu kareba nk'urunyanya rwaturutse irimbi. Papa wamubabareye. Ferme ta bouche quand tu es poli. Nyoko fyoko fyoko nyoko. Wowe nyoko mushaka nimushaka afite discipline, ukumva? None wowe utangiye kunshingana ihembe. Ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera wa pumbafu ekoshode. Akantu kagiye kwigira akaraya malaya pumbafu bebe. Njyewe rero muzeye bakora ntabwo njya nkunda abantu banyurira, ukumva? Ukumva neza? Uyu mukobwa rero, uyu mukobwa uko umubona gutya, ntabwo nakwigishije wowe. None se kubera iki nakwigishije ukaba nta bwenge ufite no nakujyana no ku musarani? Nagusabye imbabazi ariko papa mbona ntabwo nzongera. Nyoko? Muzehe tubabarire rya nyuma. Muzee wande waso wa nyoko niko kuma nyoko. Sasa rero kudakubita imbwa tukabiseka niko bajya bavuga, ukumva? Wowe mbwira ukuntu njyewe nigisha umukobwa nimara kumwigisha baze kumuhagarika mu miferege, sibyo? Muri za ruhurure mu miherege. Mbwira wowe uro guhagara muri zino kanivo yigo usiku burya cyangwa banciye inyuma sinabimenya. Niko nyoko yakubyaye mu kigunda. None se ubu waba uri intanga zanjye, njye naba natanze amasoro ameze gutya. Uri la tête vide. Imbabazi. Imbabazi. Ndakwica uno munsi ndakumanika ku rutaro. Zunguza uwo mwoyo uzamuka. Musange mu rugo kandi umanitse ku gitanda. Ihute. Hagarara hano nawe. Hagarara hano. Hagarara hano. Buretse. Ubundi wahuye nanjye. Uranzi? Oy, gatano. Limoni parankwi. Urashaka kwiruka none? Umukobwa wanjye umufashe ku ngufu none urashaka kwiruka. Uramukwa, sibyo? Uramukwa. Urabyemera. Rero izo ntoryi zawe ebyiri n'ubundi biragaragara ko wazimushinze mu rukumva? Bivuze ngo kubera ko wamwambuye ubusugi akiri muto atari yarangiza n'ishuri, ugiye komereza miliyoni 5. Urabyumva neza? Uri kubyumva neza? Jya imbere tugende ujye kunyandikira ko ugomba kukwa uriya mukobwa ukamuvana muri uriya rugo, kubera ko ntabwo yabana nanjye ndi muzima, we yarabaye igihomora. Uri kubyumva neza? Usinya agasheke. Se ko muntu uri mabya buro yafite? Umaze kuntobera umukobwa umugize agasogororo nimko, urukumva? Umaze kumugira agahene ko mu mudugudu. Nta soni ufite, warangiza ukazuguza amabinga nka Samusoni uri kunteretera umukobwa ku manywa y'ihanga. Ndagusaba imbabazi muzee. Urasaba imbabazi se ndi soni cyangwa ni nyoko? Ndi nyoko. Ndi nyoko njyewe. Niko. Ubundi uza agaciro k'umwana w'umubyeyi aba yarabyaye akamurera imyaka 16 yose amaze kurenza wowe. Ndagiye ariko ndaza kukwereka icyo ngukorera, ndagufungisha ku manywa. Kwihana ntabwo byemewe. Ariko mana we, uzi gufunga imyaka myinshi uzira umukobwa. Ariko mana we, ibintu koko.